Hello, hello, my people. This is Itesi. Nana Turabakiriye kuri channel yacu. turagarutse Turagarutse dukomeje gushimira abantu, abakunzi bacu muhora mutugaragariza urukundo, mudukorera subscribe, share, comment. Izo zose Imana ibahe umugisha, mukomeze muri uwo murongo ntacyo bitwaye. bakunda cyane. Uyu munsi rero twabazaniye umutumirwa wacu, Mana yanjye mu byubahiro bye. Ni umuntu ukomeye cyane, kumuvuga ko biragenda Byakugoye cyane. byangoye, Umugabo zawe ubwera ariko reka tumuhe umwanya yivuga atwibwire, yibwire n'abakunzi bacu. Okay, murakoze cyane kunakira kwicano. Nitwa Pasteur Ndamiye Alain, umunyarwanda utuye mu Rwanda, ndi umupasitori mu rusengero rwitwa Betami, hafi hano ku 19. Murakoze cyane Pastor, rero turakwakiriye cyane, turakwishimiye cyane. murakoze cyane. Uyu munsi rero murabizi ino channel yacu nta kindi tuvugaho, tuzatuvuga ku bintu by'umuryango, ukuntu tugomba kubaka umuryango wacu, umuryango utarimo amakimbirane, umuryango uri mu indangagaciro za gikristo. Niyo mpamvu twanabazaniye na pastor uyu munsi. Rero abakunzi bacu bamenyereye twadukorasi. None uyu munsi weya uragacisha muri nagwaye gripe. urihangana gatoya. Nagwaye gripe nkora imbere nawe. Abakunzi bacu ntabwo kino kiganiro ntabwo bacyumva. Uyu munsi rero umuntu ugiye kuturirimbira ni Nana, kuko je nagwaye gripe kandi nawe imaze n'igihe. kandi nimwumva ndi kugenda nkorora muri ihangana. Nana bamuturimbira akaririmbo kugira ngo twumve uko bimeze. Reka turirimbe kumwe n'umushumba wacu Pasteur Tesi yagwaye gripe murayizi. Tujya kuririmba akarimbo kamaze iminsi gatrendinga kavuga ngo nahuye n'umugenga w'ibihe Yesu tawe kwarigenza avuga rimwe byose biremera igikombe cyanjye kirasesekaye igikombe cyanjye kirasesekaye. Beni na chance Imana yeze umugisha ku cumi badukorera ibintu byiza cyane cyane rwose, aho bari bakomeze bahezagirwe. Uyu munsi rero Pastor twakwakiriye, murakoze cyane. turakwishimiye cyane. ni ukuvuga ngo uje kutubwira ku bintu by'ingo, aje kutubwira amakuru nta kindi. mu muryango ni ukuvuga ngo umuriro waratse, abantu basigaye bagira amakimbirane, divorce zabaye nyinshi, zariyongereye, abantu ntibagishobora kwihanganirana mu ngo. Kandi ndabizi ko namwe no mu rusengero mugenda mubyigisha kandi namwe murabibona. Ariko uyu munsi twaje kuvuga ni byinshi bitera amakimbirane mu rugo, bishobora gutuma umugore n'umugabo badivorsa. Ariko uyu munsi ndashaka ngo tuvuge hejuru y'umutungo, y'ifaranga mu rugo, y'amafaranga urebe umuntu akabaho mu buzima bwo gupfundikanya n'umugore, bagapfundikanya bagasenga bakagira gute, ariko igihe Imana ikinguye akarembo k'umugisha y'amafaranga yaboneka bakaba bagirana ibibazo. Ese mukuri amafaranga ashobora gutera amakimbirane mu ngo? Muvuye mu buzima bwo gupfundikanya mwisanze mu buzima bwiza bwa burimo amafaranga, bishobora kubatera amakimbirane. Murakoze cyane. Kuko mwarimu utangiye mubivuga, ibitera amakimbirane mu ngo ni ibintu byinshi bitandukanye, ariko mwakeneye ngo tuganire kuri ico ngicyo. Ese ubutunzi cyangwa se amafaranga yageze mu rugo, abantu bashobora kugirana amakimbirane, kandi mukuri yaraje ayo mugisha, ariko akaba yazana amakimbirane. Birashoboka kubera wenda impamvu, umuntu wese yasobanura impamvu mu buryo butandukanye. Nanjye ibyo bicurane ndabifite, ariko umuntu yatanga wenda uburyo bugiye butandukana, ariko reka wenda ashingire kuri iki kintu kimwe. Buriya umuntu wese ufite ibitekerezo agira ibintu atekereza muri we bitaraja ku mugaragaro,
kubera ko bisa n'ibikiri muri proje iri muri we, ariko byibura afite umugambi avuga ngo ndamutse mbonye amafaranga nakora iki. Kandi ibyo biri ku mugore n'umugabo, umuntu wese. Hakaba ubwo rero musanga ibyo ntekereza atari iby'umudamu atekereza. Imigambi yacu ntabwo ari imwe, kandi turi umuntu umwe, tugomba gukorera ikintu cyose mu bumwe. Ariko nanone intego dushira imbere yacu, ama priorite dushira imbere yacu akaba atandukanye. Icyo ni kimwe mu bishobora gutera conflict mu gihe twabona amafaranga cyane cyane atari buze ngo abashe kugera ku ma priorite yacu twembi. Ugasanga hari ibyo ntekereza ko tugomba gukora, mbifite mu mutima, sinafashe umwanya mu biganiro na mugenzi waje, turamutse tubonye amafaranga nakora iki, ayo ma priorite nkayashyiraho mu buzima. Nubwo ntacyo mfite, ariko mfite umutima wo gutekereza, mfite ibitekerezo. Mugenzi waje nawe nuko bimeze. Iyo rero hari ikintu kije kikatugeramo, iteka ryose buri muntu wese yumva ko agomba kubanza gukorera muri priorite ziwe, undi akumva ko akorera muri priorite ziwe. Iyo bibaye uko, deja confusion zatangiye, amakimbirane aba yatangiye. Haba nubwo mwembi priorite zoba ari nziza, ariko iyo zitumvikanyweho amakimbirane aba yatangiye. Kuko ku rugero umuntu yavuga ati nibona amafaranga nzubaka inzu, undi akavuga ati nibona amafaranga nzagura imodoka. Ibyo bintu nka bibiri wenda murumva ko zombi ko bifitiye akamaro umuryango, ariko ntibibonewe rimwe ngo umuntu agura inzu ahita agura n'imodoka. None niba umugore yaravuze imodoka kubera uburyo bashobora kuba bafite bwa transport bibagoye cyane, akavuga ati dufite imodoka ntacyo tuzoguma twishuriye inzu, tuzogera no ku nzu. Umugabo atoya, ahubwo turubaka inzu, ibyo nyine tugenda uko twahoraga tugenda n'ubundi. Nubwo ari amakimbirane mato, ariko nanone yitwa amakimbirane, kuko nta makimbirane mato ahari, ni misunderstanding. Ni ukuvuga ngo ni ukutumva ikintu kimwe. Ubwo abo bantu iyo batabyumvishe kimwe rero, bishobora kubazanira amakimbirane kandi ari umugisha waje winjiye. None se pastor, ntaguciye mu ijambo, utubwiye ko haba habaye kutumvikana, mbese ni communication iba yabaye mu rugo hagati y'umugabo n'umugore. Ariko mu kuri tuzi ko abagabo mukunda, sinzi niba ari icyo kinyarwanda nakoresha, mukunda kwihahaza, sibyo? Ugasanga mu kinyarwanda kwigira ni ukwihahaza nyine, kandi koko niko Imana yabaremye, mwumva nyine ni mu mutwe w'urugo, sibyo? Ariko kandi ugasanga ntashobora kwicara ngo aje inama n'umugore, sibyo? Wenda uvuze ikintu gikomeye cyo kuvuga ngo ushaka kuba umwe ashaka inzu undi ashaka imodoka. Ibyo ni ibintu bimacingana cyane kandi biba bikenewe. Ariko se hari n'igihe wa mugabo ugasanga nayo mafaranga araje, wenda iwe niyo nzu ntayitekereza, niyo modoka ntayitekereza, wenda yifitiye ibibazo muri famiye, sibyo? Wenda akavuga ati aya mafaranga ubwo nyabonye, reka bande nje muri famiye yabo, ni urugero, akareba wenda bashike barakenye, barumuna bawe barakenye, akavuga ati mukuri n'ubundi twari tubayeho inzu idahari dukodesha, akavuga ati wenda reka njyewe banze ndeko nazamura uriya muryango, uyu muryango wa data, ibindi bizaze nyuma. Umugore rero nawe akavuga ati oyaye, kuko nawe afite famiye. Ariko twega kenshi abagore n'igihe twirengagiza famiye zo twavutsemo kugira ngo tugwane ku rugo rwacu, urugo rwanjye. Akaba yavuga ati oya, none se ibyo nibyo byihutirwa? Ugasanga umugabo akavuga ati oya, wowe niba ukeneye inzu cyo cyihutirwa, ubundi ntiwabagaho inzu itaraza, hari umunsi umwe bigeze bagusohora. Ugasanga hajemo icyo kibazo, ugasanga umugore arakandamijwe kandi abikindutse nk'ikibazo, kandi nawe yaza avuga pointi nzima kandi igaragara, kandi we nta handi ari gushaka mu muryango wiwe. Nk'abo bantu. Ngira ngo urugero natanze rusa naho ari urugero gusa, rusa naho ruganisha gusa mu kintu kitwinjiriza mu muryango wacu twatangiye yewe n'umudamu wanjye. Mvuze inzu nkavuga imodoka, n'ubundi sa n'uvuga ahandi. Ariko buriya hari imiryango iriho
abantu baza basa n'abavukiye muri amakoperative yitwa ngo tuzamura ni ukuvuga ngo abantu bashobora guhura ari babiri ariko umwe ava muri famiye tuzamurane n'undi ava muri famiye yo gusharinga n'ibyo bafite kubera ko kera babifite. Buri muntu wese umuryango akomokamo awugiraho umugambi mwiza. Wenda ndaza kugaruka kuri ico c'abagabo. Buri muntu wese umuryango akomokamo awugiraho umugambi mwiza, ariko iyo ukomoka mu muryango wa tuzamurane muri iyo koperative yitwa tuzamurane, iteka ryose bitera amakimbirane mu rugo kubera ko zabiri n'isaba priorite. Iyo utekereza utaragira ico ugeraho, uhita utekereza ukibwira ngo nindamuka ngize ico ngeraho nzafata barumuna banje mbakure mu caro mbazane baze bige kaminuza. Cyumba ibyo wawutekereza kandi ko bitekerezaga wenyine. ubundi abantu badafite icyo bafite ntibazanavugana ivyo ngivyo duhetuvuye. Abantu kenshi bakunda kuvugana hari akantu kaje, ariko iyo abantu ntaco bafite nta nico muzamuvugana muvuga icyo mudafite. Nigeze kubona hari abakongomani bamwe bapfa ngo tukirogota $100. Umwe arabatse dutoye $100 hanga twoyigabana gute barakorogana bibi batarayitora. Ariko noneho kenshi mu kuri usanga abantu bavugira ikintu cabonetse. Kenshi dukunda kwicarira ikintu cabonetse, ariko ntibivuga ngo mu migambi ngo mu mitima yacu nta kintu cabagamo. Hari iyo famiye tuzamurane rero, umuntu wese ayivamo ariko ukumva ufite ubukene bukomeye cyane. Yaba ari umugabo cyangwa umugore atekereza ko agomba kuzamura aba bantu kugira ngo aba bantu nintangira no kugira ico ngeraho abantu batazamindukira abanzi. Kuko murumuna wawe iyo abana be batiga wowe abawe batangiye kwiga, iteka ryose kurya ubuhaho urema abanzi babugufi b'abana bawe, kuko aba bantu izi standard zombi ntizizahura. Biragoye cyane kugira ngo rero mbigire bigufi. Iyo priorite zatekerejweho mbere yuko tugira ico turonka ziri hanze y'uru rugo rwacu, urugo mvuga n'urw'umugabo n'umugore, iyo ziri hanze zitera amakimbirane aruta ayo mu muryango. Yayane natanzeho urugero, abantu bapfuye ngo bagura imodoka cyangwa bagura inzu, abo bantu mu kuri kubunga byakoroha. Ariko noneho iyo ubushobozi bwinjiye mu nzu, umwe muri mwe agashaka kubuterura no kubujana ahandi hantu abona hazahaye cyane kugira ngo nawe arebe ko bazahura, haboneka noneho niyo conflict ishobora no kuganisha muri bituma tuvuga cyitwa divorce. Kuko biragoye kugira ngo umugabo n'umugore batandukane ngo imodoka y'inzu biri buze kuza mu rugo rumwe ngo bibatere divorce. Ariko none iyo bisohotse hanze ni conflict ishobora kuzana divorce. Ngaruke ku mugabo, buri kintu cyose iyo abantu babaye babiri mu rugendo, umwe ni uzuyobora undi mu rugendo. Kuko iyo dutoye urugendo twembi, umwe arayobora undi akayoboka, ariko twembi tuyoboye tuba tugiye kuyobya inzira. Umwe avuze atoya turacaho undi turacaho cyangwa ko urumva ko ntaho twoca. Ariko birasaba ko umwe asarenda umwe yaga noneho akareka mugenzi we akamuyobora. Ashobora no kuyobora nabi, ariko vyibura ukavuga ati yego wanyobeje. Ariko mwembi umwe avuze ngo ducaho zorangira umwe aciye cyangwa bikarangira muhagaze hahandi gusa ntaho mugiye. Mu rugo umugabo muri structure mu myubakire y'urugo, umugabo ni umutwe w'urugo. Ngende umupastori nkuko bamu bivuga, Bibiliya ni kwivuga, Bibiliya yavuga ngo Kristo nkuko ari umutwe w'itorero, ngo niko n'umugabo ari umutwe w'umugore we. Hahandi havuga ko umugore mu kwambara igitambara ngo abikorera kugira icubahiro c'umugabo wiwe, ibintu nk'ibyo. Ni ukuvuga ngo rero chef
igihe cy'amapuriyorite Mm. asa n'aho ari we mukuru uhita utera intambwe mbere Mm. agashaka ngo ibyiwe ari byo bigerwaho mbere Mbere. utese urabishima ntawe n'ubuno bigaya niko biza bigenda Gute? nabigaya nabishima Nawe niko muri bigenda kudukandamiza. oya None se pastor, ntago ari uburyo bw'ikandamiza Mm. uko biri kose priorite za shefu eh, ziba zibanza zikagerwaho Mm. noneho nyuma Mm. tukabona gukurikizagaho izindi Mm. bikaganirwaho Ese pastor, Nteke- reka kubaza. Eh, Ese nk'uko nguko uri Nage kuvuga, Mm. ingahe banza bazi nta kibazo. kamanze nkubaze pastor mm. kuko ndarakara ariko na pastor Yeah. nihangane Mm, kandaye kurakara none se pastor Mm. uravuze ngo umugabo mm, niwe mutwe w'urugo mm, sibyo mm. niwe mutwe w'umugore we Yego. none kubera iki Mm, umugabo mm, sibyo mm, tuvuga ku mafaranga mhm, atagomba mm, arabizi ko ni urugero Mhm. wenda avuye muri wa muryango watuzamurane mm, ni urugero mm, wenda ngewe ndi muri wa muryango wo gusharinga mm, kubera iki atagomba kwicara iwe yarebye ko priorite ari famiye mm, sibyo mm, ko atagomba kwicara akavuga ngo reka nganize umugore wanjye mm, mubwire no imana itugira neza mm, ikaduha amafaranga cyangwa yaduhaye mm, ngende uba twakora ibi ngibi mm. kuki abikora atabivuze Icyaka reka nanjye mpita mubariza bisubirize rimwe. N'ibyibukana. Kijanye Ariko ndazibuka. kijanye nk'ico ng'ico. Mm, Ese icyo nshaka kubaza njyewe, mm, erega natwe abagore ntituba twanze gufasha, yego. sibyo? Mm, Ndetse unarebye hari igihe natwe tuba dufite amafamiye Tuzamurane. ababaye. mm, Ari ukuzamurana. Nabo bari muri tuzamurane, Mm. sibyo? Ariko njyewe nkabyirengagiza nkavuga nti reka mbanze nzamure umuryango wanje n'abana banje, mm, sibyo? Mm. Ariko ugasanga mwene data we ntari kubyumva. Mm. Icyo ni kimwe cya kabiri. Ese iyo ari njyewe nabonye amafaranga, Mm. urugero mm, nije nabonye akazi, mm, umugabo wanjye wenda nabonye akazi karenze Mu rugo. akiwe, mm, ese ko atazayicara mm, ngo nk'izo nama aba yatekereje mm, ngo areke tubiganireho cyo avuge nk'ayo mafaranga avuge ko tubipangire gutyo, ahubwo akamashaka ngo yagutegekemo mm, yongere kandi agukandamize, ni naho hazava amakimbirane. Ugasanga umugore niba nta jambo agira mm, igihe nta mafaranga afite nta kazi afite, mm, sibyo? Ari umugabo uyoboye nyine ari ufite ayo mafaranga, mm, kubera ko umugabo nta nama umugisha. Kandi pasite tuvugisha ukuri, Mm. abagabo bose si uko bateye. Hari abagabo benshi babayeho kumva ko umugore nta jambo, mm, sibyo? Akumva nubwo yamubwira ngo ariko nta nama nzima yamubwira, yamubwira adashobora gutega umugore w'amatwi, ngo akumva amwumve. waza no kuvuga amavuga ngo byihorere ngo Ngo kuravuga gute. ngo bireke Ibyo ndabizi. ngo jewe murarangije Ibyo ndabizi. ngo ndabizi Mm. ngo ibyo ngo tubaze dukore ibyo nateguye ngo byihorere, akamaguca mu ijambo Tuzabivugaho akakumara nyuma. imbaraga. mm, Noneho ugasanga niho abagore baza bakura umujinya, eh, ugasanga nawe niba hari aho afatishije mm, akamashaka ngo abe wa mutwe, Yego. mm, kubera ko noneho nawe yabonye ibifatika, mm, urumva, okay. ukabona nabyo biteye ibibazo. Ya, Mm. mu kuri kucyo Naomi yavuze mbere Mhm. eh, Mm. cyo kuvuga ngo kubera iki abantu bataganira mbere ndagisubiza mu ijambo rimwe ariko nagihereyeho navuze ngo iyo mudafite icyo mufite nta n'ibiganiro muza muganira none twakibonye nyine nibyo ni ukuvuga ngo mutarakibona Mm. nta biganiro muza muganira Yego. iyo byaje rero Mm. niho nabahereye Mm. deja ikiganiro tuganira gihita gishyira amapuriyorite imbere. Mm. Nta kindi kiganiro, ubundi ikiganiro cyakagombye kuganirwa mbere y'uko tubona amafaranga. Noneho tukibaza ngo ese amafaranga tuyabonye twayakoresha iki? Hariya hantu kubera ko ntaco mufite muza mwumvikana. Cyane. Abadafite kujya baza bakundana baza banumvikana ibintu byose bigaho. Ariko iyo abantu bamaze kugira ico babona ni mwa mukiganiriyeho. Nta muntu watekereza ubu n'uwagufata amafaranga akaguha amafaranga menshi udafite icyo wayatekerejeho yagufira ubusa kandi ukaza ubiregereta. Ariko umuntu ubona akantu gatoya ya planingiye kaza kagahita kaba implemented ahantu runaka biba byoroshe cyane. Rero impamvu ibizana conflict cyane nuko deja mu biganira dufite icyo duhe tuganiraho. Twabonye amafaranga miliyoni 5 kandi izo miliyoni 5 zishobora kugura akabanza ahantu. Cyumva ko ari ikintu cy'umuryango wacu.
ariko hariho umuntu wo mu muryango Mm. murumuna wanje mushiki wanje noneho abana be batari no ku ishuri wenda twe dufite n'ubwo bushobozi abana bari ku ishuri ariko twari tubonye akantu kutubumbira n'akabanza Mm. ariko nkareba ese ayo mafaranga nzongera nyabone ryari ko yakagombye kwishurira uno mwana byibura akamwishyura nk'imyaka 3 4 5 kubera ko ari wo mugambi nagiraga agahinda nagendanaga ndimo ndeba uburyo umuryango umeze nkumva icampa amafaranga nabazamura iteka ryose izo ayo mayentere icyo kintu kiri hagati kiguye hagati yacu kizatuzanira amakimbirane niyo mpamvu uvuze ngo kubera iki batabivugana mbere ntibo bivugana ntacyo bafite kubera iki baticara hasi ngo babyumvikana ntibo byumvikana kubera ko amapriorite aba yabaye menshi ugasanga noneho iyo priorite zabaye nyinshi habaho itegeko iyo priorite zabaye nyinshi ndaza ubwo nsa n'utangiye gusubiza nabyumvise iyo abantu babiri bashize ikintu imbere uko biri kose habaho tuvuga iyo dukora amanama tuvuga ngo shefu umuyobozi ngo agira amajwi abiri ni ukuvuga ngo umuyobozi mushobora kuvuga ikintu uruhande yahengamiyemo rugatsinda kandi ari we wagize abantu bakeya kubera iki kuko ijwi rye risa naho ribarwa nka kabiri cyangwa se ijwi rye risa naho rifata umwanzuro kuruta gutekereza ngo ryatanze ibitekerezo niyo mpamvu umuyobozi iteka ryose aza anavuga nyuma kuko ibyo avuga asa n'ugendeye ku byo mwavuze ariko cyane ugasanga yasohoye n'ubundi byo yari afite ku mutima anyine akabihuza na bimwe mu byari bihari nibwo buryo rero iyo rero tugeze kuri te amafaranga yahageze umugabo ahita aza nka shefu agashaka gutegeka niho hahandi ese jewe nayagize wayagize none ko je nagize menshi kurusha umugabo umugore yagize amafaranga kuruta y'umugabo umugabo azamahungabana nibwira ko agomba guhungabana ese ni kiza nibwira ko agomba guhungabana kubera ko uko biri kose iri jambo natangije mvuga ko umugabo ashobora kuba ari we muyobozi umuyobozi ntabwo byemewe ko arusha ubushobozi n'uwayoboye niba nyoboye ubwo ngomba kurusha ubushobozi nabo nyoboye kugira ngo mbayoboze byose mbayoboze ijambo mbayoboze ubushobozi bundi ni ukuvuga ngo ubufasha bwanje babukenere buri gihe iyo rero uwakagombye gukenera ubufasha kuri mugenzi we ariwe wagize ubufasha ari we wifashije noneho uwakagombye gusaba ubufasha akaba ari we usaba bwa bufasha namwe ko murumva ko hari kacuramye aha hantu hari akantu kacuramye rero niyo mpamvu kenshi usanga abagabo basa n'abafite complexe uza mwumva abagabo kenshi bakunda kuvuga ngo amafaranga y'umugabo n'ay'umuryango ariko ay'umugore nayiwe n'igihe cyose umugore yakoresheje bisa n'aho ahaya aguriza wa muryango kandi ari umuryango we kandi niko kuri kubera ko provider ninde ni umugabo niyo ugomba kuba urwo rugo aruprovidingira aruha icyo rushaka rugomba igihe noneho provider ari urimo wakira akakira ibyo wakagombye kugira icyo amusaba complex igomba kubaho none se pastor hari ikibazo wari wabajije cyo kuvuga ngo none ko umugabo ataza yicara cyangwa umugore atokwifata ngo avuga ati nanje nakomotse mu muryango wa tuzamurana muri koperative tuzamurana ariko nabyirengagije none ngiye kuzamura iwacu reka ngaruke mu muco imico y'abantu ndavuga nk'umunyafurika kubera ko ariko ntekereza ko n'abandi bagenzi bacu wenda abantu bo muri Oxida abantu bahehe iyo tuvuganye dusanga umukobwa yaravuye iwabo akaza agashaka umuryango runaka cyangwa wenda kubera ko kenshi babikora bafite ubushobozi usanga kuva iwanyu hano mu Rwanda kibikibaho cyane ngo mwahuriye iwabo w'umuhungu
ariko bisa naho umukobwa aje asanga umuhungu uko bisa kose kenshi 90%. Wenda birashoboka ko umukobwa ashobora kugira ubushobozi mbere umuhungu wenda akimuka asanga umukobwa aho hantu, ariko ntibikunze kuvugwa cyane. Usanga umukobwa asa naho agana ku muhungu. Iyo ugana ku muntu uzi umusanga kugira ngo muhinduke umwe, gusa biracuramye. Bibiliya iravuga ngo umugabo azasiga se na nyina ngo asange umugore we, ariko twebwe uko twabigize umugore azasiga se na nyina asanga umugabo we. Noneho rero uko biri kose umuntu wewe waje kugira ngo mwubakane n'uyu mugenzi wawe, usanga amapriorite yiwe asa naho ariyo tugenderaho cyane kuruta uyu muntu waje. Niyo mpamvu usanga niyo ufite amafaranga menshi nawe uzugira complexe yo kuyakoresha icyo wumva ushaka, kubera ko ushaka ko umugabo atagirira ipfunwe ryo kuvuga ngo impamvu ntaguha itegeko, ndatanga itegeko mu rugo rwaje nuko ari wowe ufite ubushobozi. byari ibya kera. Ibyo ni byo abagore benshi usanga mu kuri usanga bakora ibishoboka byose akareka umugabo akamurekera bwa butware bwe, akatwara n'ibitari ibye, ariko akamurekera bwa butware akabumurekera. Byari ibya kera kandi biri mu gutera amakonflit. Umugabo akagira ngo ategeke ibyo atakoreye mugenzi wiwe, nawe agateke akumva ko afite uburenganzira, uzontegeka kuzo wakoreye, ariko naje izo nakoreye n'ibyanje ntaho nshigikiye. Ni ukuvuga ngo rero hagati aha ngaha nibwira ko umugabo agomba kumva ko iyo twabaye umwe n'umugore ibintu byose byinjira mu rugo rwacu bigomba kuba ari ibyacu. Ni ukuvuga ngo Yesu yaravuze ngo ibyo ushaka ko mugenzi wawe agukorera nawe ari byo umubwira. Mu kuri iyo bizo byabaye mu muryango amahoro araba. Hagomba kubaho gutekereza mugenzi wanjye ko ari we winjije uyu munsi. Amapriorite yacu tugomba kwicara hasi tukayaganira, tukavuga ngo dukore iki. Ejo naba nije winjiza tukongera kandi tukicara kujya twicaye bya bindi byiwe bihari. Niyo solution ishobora kuhaba, ariko kenshi usanga atari ko. Ni ukuvuga ngo ikibazo rero aho kiri cyane bikira muri communication, kutaganira, kudahana umwanya na mugenzi we ngo babiganireho babifatire umwanzuro. Ariko kandi n'abagabo bagomba kutwumva ati gute, kuko umugore wagize ifaranga wenda si bose, sibyo? Kubera ko n'ubundi wa mugabo akubwira ati ibi nibyo biri priorite, kandi ikibazo cy'abagabo azaza kugutangariza umwanzuro wa nyuma, ntabwo abaje kukugisha inama ngo mubiganire. Azaza akamukubwira ngo sheri we amafaranga ngo jewe ngo natekereje ngo bigende cyane, akaba aguheza raporo wagira ngo uracakoza amatinase turabiganiraho otoya byarangiye, akaza agutangariza fayino nase ubwo uje kubimbwira ngo mbigire gute. Icya kabiri, noneho umugore we nta nubwo we yabona gutangaza finale ngo aza kubwire yafashe umwanzuro. Kandi akenshi ese jewe niba nabonye amafaranga nanjye nkaza nkakubwira ibiri priorite muri jewe, nkaza nkakubwira ati naje amafaranga nayabonye, ariko jewe ndashaka ko tugura inzu. Akenshi abagore baza bishyiraho kuri we n'abana be, akenshi ibyo bakora ndashaka ko tugura inzu, ndashaka ko tugira iki, ndashaka ko tugira ibi, ibyo njyewe numa nshaka aya mafaranga nabonye ndashaka ko ari tuyakoresha. Umugabo ntahita abyumva gutyo, agahita yumva ko ari agasuzuguro. Siko kuri ahita anabikubwira impamvu ni uko ari ayawe, ugasanga ahise yumva agize ikibazo, agize complexe kandi ari inyungu z'umuryango. Ese wowe ubangamirwa n'iki ko ntaba nayajanye hanze? Nibyo noneho ibyo uvuze ni kuri umugabo njye akagombye kugira complexe, ariko nyine ni karemano kumva ko uhawe ugaburirwa n'umudamu wawe kandi rero ukagombye kuba umugaburira. Kuvuga ngo umuntu yabyevita, umuntu yabihunga, wabihunga ariko wabihunga n'ubundi ukabisanga ahantu runaka. Ahubwo wenda mvuge kuri icyo kintu cy'uko umugabo n'umugore ikiganiro cyabo gisa n'icy'itegeko gusa.
atari nubwo tuvuga mu inama y'umugore n'umugabo ntayibaho, mm, habaho gusa natekereje ngo dukore iki n'iki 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 n'iki, haba umugisha umugore akavuga ati urakoze, aha naje rwose ndumva ari sawa, ariko se yabyanze zohagarara se z'umugabo yari nicyo yatekereje. kibazo nyine, kuki wowe utaca bugufi, kuki wowe udashobora gushaka izindi nzira kugira ngo byorohe wumvikane na mugenzi wawe muhuze ikintu kimwe, ariko umugabo ntaza apfa ku ijambo, ese ni ukubera iki? ni ukuvuga ngo ko nakunda gusoma muri rino jambo, hari uburyo icambere ndagaruka ku muco, hari uburyo umuco urera abantu, igihugu, umuco w'igihugu, umuco w'ubwoko runaka, umuco w'abantu, usanga n'inama zabo zaba ari izo mu miryango, zaba ari aho akorera inama hose, ugasanga uwo muco uheza uyu muntu uri supiriya, uyu muntu usa naho ari we mutwe, umuha ububasha bwo kuba yabasha gukora ikintu, yega akagicisha muri parlema, akagicisha mu nteko, akagicisha mu nteko ariyo yicayemo yayindi n'umugore, ariko afite ikintu ashaka. Hari umuco w'abantu uteye gutyo. Ntekereza ko mu kuri wenda nk'ino iwacu muri Afurika usanga ibintu ari uko nguko, ariko nk'abazungu iyo muganiriye usanga cyane cyane atari uko nguko, kuko muza muganira akavuga adakwitendinga gusa akubwira ngo tuvuganye, ndakubwira n'umudamu nabyemera ndaguhamagara, ndakubwira ko umudamu yabyemeye, bivuga ko ashobora no kuguhamagara umudamu yabyemeye, ariko twe uburyo imikurire yacu kugira ngo ejo no kuvuga ngo umudamu yabyanze nobishisha mu zindi nzira, utamva ko ari n'agasuzuguro kubibwira mu bandi bantu kugira ngo ngo umugore yanze, izitwa nk'imvugo abantu bose bakayigira, bigasa nk'aho umugore atokwanga, ariko tuba tubicisha mu zindi nzira, tukavuga ngo ntibyabaye bigishoboka, ukibaza zananiranye uvuye aha nyine ntizabaye bigishoboka, nabitekereje ngo mbitekereze nsanga ibyo bintu, kandi ntugase twabitekereje ngo bitagaragara ko umugore ari agaho yaguhahaje, nuko ako kantu gatuma umuntu yibwira ngo yize umushinga neza. Buriya abagore n'abagabo uburyo twiga imishinga yacu biratandukanye rwose. Abagore bavuga ko bagira ibitekerezo byinshi bishobora gukura ibintu ibihumbi bakabikurura mu kanya gatoya. Umugabo aza kuri utuntu dukeya, ariko iyo atwegeranyije akadushiraho umutima, nyine nabyita imbaraga intege nke weakness, duhita dusa naho icyo kintu ugihagazeho, haba n'ubwo b'amafuti ukayahagararaho, ari ibintu ngo amafuti y'umugabo ngo nibwo buryo bwiwe, ariko amafuti ni amafuti, ariko nanone kuri abantu babivuze si uko batari batekereje, bari batekereje gusa kubera ko amafuti y'umugabo ari bwo buryo bwiwe, kuko aza yadefanda ukaroboka uburyo, kandi iteka ryose kubera ko mu kantu Imana yaturemanye ari akantu ko gusa naho duharanira icubahiro, iteka ryose iyo habonetse umuntu usa n'uje kopoza ibyo nari natekereje, nibwira ngo nakoze umushinga mwiza, bisa naho nshobora kumwumva nabi ngatekereza ko asuzuguye ibitekerezo byanjye. Iyo mbitekereje uko rero biba byapfuye cyane, tuhita twumva nyine ko muri kudukandamiza. Ni ukuvuga ngo iyo mbitekereje uko nguko namara nkikunda, ngahita nshaka kugira ngo inyungu zaje arizo zigerwaho cyane, amaherezo nyine nkandagira mugenzi wanjye, ndamukandamiza, nshobora kumukandamiza ntabigambiriye, ariko nsanga namukandamije mugenzi wanjye akabona icyo nahagazeho, kiza kutuzanira conflict, akagiseda akacihorera, tukagikora ariko tukagikora atanezerewe, ciza ariko kitazanye umunezero. None se pastor, bavuze kenshi bituruka ku muco, ku mico yacu, none se nk'ubu ngubu
ino generasiyo iriho ubu ngubu imico yarivanze. Abantu baragiye cyane bajya mu mahanga menshi bakura indi mico y'ahandi. Ngira ngo n'ubu ngubu urabona kera nta divorce zahabaga kenshi, ngira ngo nta n'izahabaga simbizi wenda arizo tuba twumva kera abantu batarakizwa nazo zitwaga divorce, wasanga ngo umugore ashatswe mu rugo akaruvamo agashakwa. Ubukristo bwaje kuza nawo nk'uwundi muco waje, bwaje kuza abo bantu ugasanga umuntu waciye mu ngo zitanu, ugasanga ngo uriya mwana n'uriya mukecuru, uriya wundi wo muri uriya muryango n'uriya mukecuru, ugasanga umukecuru kandi ntibibe ikibazo. Ntibyari ikibazo kubera ko wari umuco nta muco wa iki cyitwa divorce. Bibiliya itubwira ngo akaramata ntibari bakazi. None rero ubu ngubu abantu bagiye bakusanya bivanga, imico yabaye myinshi. Umwana wo muri iki gihe sinzi akenshi nta nubwo apfa kumubwiza ibintu ngo abyumve, akura yumva nyine nawe nyine, cyane cyane n'ahantu twagiye dukurira mu bihugu bitandukanye wa mugani, ugasanga umuntu yagiye yisobanukirwa niba ari uburenganzira bwe reka mvuge gutyo, kuko wenda mbere ho ntiwari wenda cyane cyane iriya mico ngira ngo yanagenda no kujya Bibiliya itahezaga abagore agaciro cyane, ariko ubu ngubu umugore niwe uri on top, ntacyo watubwira. Urumva nk'abano bana bari gukura muri iyo generasiyo nk'ibyo bintu ntiwabimuzana, ntiwamubwira ngo ari mu kazi nawe uri mu kazi, kuko uraza gusa ugatekereza ngo aya mafaranga nakoreye bongeye kuyakoresha ibi ngibi, ubikora kabiri. Kera kwihangana bikaba biranze, kera ngo baratandukanye. Ino generasiyo ni nk'iki wayibwira? Kuko namwe mu itorero zino challenge zimuhura nazo. Noneho hari ibyo uruhande navuze ngo ni umuco, ariko noneho tugeraho umuco utagiye ukora. Wenda ndashobora guteka iyo mvuze umuco, umuntu ahita ashakira aho mvuka, akareba umuco waho uvuka wari umeze gute, umuco w'u Rwanda umeze gute, umuco w'Ubuganda umeze gute, umuco wa Afurika rusange. Ikintu kiri common wenda abantu bashobora kugenderaho ni iki, kuko icyo navuze ikintu kiri common muri Afurika kenshi usanga umugabo ari chef. Nabaye mu gihugu cyo mu Bugande bazamwita umwami, bakanamupfukamira, bakamupfukamira akana k'agahungu gatoya, umukecuru azakagapfukamira, kugasuhuza azagapfukamira. Izo ni nk'imico, iyo ni imico. Ariko noneho tuje ahantu hatakiba umuco, wenda habaye multicultural, ahantu hivanze imico, abavuye aha bose bagiye basa n'abavanga imico. Ntekereza ko ibyo bintu byo abantu bagomba nyine kubitekereza kabiri, kubera ko nk'icyo kintu twavuze bisa naho mu rubyiruko ubu ngubu ibyo bya bindi twatangiriyeho abantu bapfa bya kera by'amapriorite cyane, urubyiruko rutakibifite, ariko bafite ibindi. Iki kintu cya koperative tuzamurane, usanga abana bacu kenshi atari cyo batekereza cyane, kuvuga ngo umwana w'umuhungu ngo atekereze ngo azamura ab'iwabo, usanga babaye batwirwana rwose, usanga barimo birwanaho. Birashoboka, bikunda kubaho iyo bakuze bagakurira ahantu hamwe. Hari abana bagiye basara bakuriye ahantu hamwe bafite ababyeyi nka hano, ugasanga umubyeyi wabo yagerageje kubibinjizamo mukiri batoya, mugakura muhaye mwiyumvisha icyo kintu cyane cyane. Biva ku ruhare rw'umubyeyi uko yakuze atekereza bigomba kugenda, usanga abana babishyira mu bikorwa. Ariko noneho tuvuga abana rusange, umwana uyu munsi wawe ugenda agafata geto, umwana wafashe geto agashakira muri geto, ntumushakire mu bantu bashobora kugira cya kibazo cyo ngo tuzamurane, ngo araza kuzamura umunyacyangugu yari muri geto hano wenyine, yarariye ubusa, ntabwo byoroshe. Ariko bafite ibindi bapfa, n'ubundi nabo bijyanye n'ibyo. Kimwe mu byo bapfa ni uburyo aba bantu bahaye bahura mu gushakana, ibitekerezo biri mu mitwe yabo. Ni ukuvuga ngo ubu dufite ikibazo cy'uko iyo ubajije umwana w'umukobwa uzashaka umuhungu umeze ute, sibyo, ahita ahera ku butunzi.
cyane sibyo Mm, ahita ahera ku butunzi agahita Mm. avuga ngo agomba kuba ari umuhungu mm, wenda nubwo ngo wifashe ngo byibura ufite akazi ngo ariko nguno mwumva ngo ufite mayindi ngo yo gushakira umuryango we ngo yo gukora ngo yo kugira gute noneho rero mm, umuhungu ubu noneho ku bantu ko barashaka by interest mm, umuhungu ukabona araha arashaje mm. mwamwinginga gushaka akababwira ngo atarabona umukobwa wo hanze Sinzashaka. hanze ya Afurika Mm, njyewe sinzashaka mm, mu kuri izi mpamvu zituma bashaka mm, ziri mu bihe bisenya mm. bitandukanye wenda n'ibyo bindi Yego. zasenyeraga bariya bantu Mm, bandi ba kera impamvu itumye ushaka mugenzi wawe si urukundo. Aha. noneho iyo ushitseyo ya mpamvu Mm, ukayishikaho mm, mm, ugashika ku mpamvu washakaga mm, ku rugero umuntu ukaraja gushaka hano ugasanga umuntu ukarashaka umuhungu hano ufite imyaka 25 agashaka umukobwa w'imyaka 40 mm, iyi gati iri aha hagati haba nubwo abantu boyirengagiza amaherezo abazanira conflict mm, amaherezo abazanira conflict kubera ko buriya turetse no kuvuga ngo uwo muntu arashaje ntashaje cyane ariko n'imitekerereze kujya bitandukanye cyane. n'amapriorite aratandukanye Mm, ibyo twumva tugomba kugeraho biratandukanye mm, gapu y'imyaka 20-15 mm, ntago waba uza gusa ngo abantu bamacinge ntabwo bishoboka mm, none se uyu muhungu amushakira iki mm, uyu muhungu ntaba ashatse umugore aba ashatse viza mm, niyo bari kubona viza rero akageraho nawe noneho akenewe mm. yumva nyine atekereza akana gatoya kuri bangana mu myaka ye. urumva Mm. ni ukuvuga mu myaka ye cyangwa iri munsi cyane. cyangwa iri munsi akavuga ati Mm. nzobona nihangiye kuri mukecuru Mbwana n'iki? izangombwa n'abashaka sinabibonye ugasanga ibyo bapfa mu kuri Mm, wabakurikirana ko murafite ntibavuga icyo bapfa umuhungu ntavuga icyo apfa mm, ntavuga ati nagayo mugenzi waje ku imyaka iri nk'imbereho gatoya Mm. umukobwa nawe ntabitahure mm, bagapfa ubusa mm, ubusa mm, ubusa rero nibyo kuvuga ngo turaje muri no state undi ngo turaje muri no state nawe utekereza mm. izo state zose ntawe bagira mu inzu ariko umwe ati Bagahita hano niho bashwana. hari akazi aha ngaha niho hatari akazi ni uko bakagira amakonflikt ni ukuvuga ngo ibyo kera bagenderagaho mu gushaka Mm, nibyo bimwe byatumaga bamwe barenganya abandi mm. ibyo bahaye bagenderaho uyu munsi gushaka Biratandukanye. nabyo nibyo bihe bituma amakonflikt Aba menshi. n'aya mafaranga rero Mm, ni ukuvuga ngo umuhungu ari mu gushaka wenda ntangiriza aho mm, umuhungu ari mu gushaka agashaka umukobwa uri hanze akamutunga hano mu Rwanda mm, gutungwa n'umugore nababwiye ngo iteka ryose aba nubwo bavuga ngo utunze neza ugira ka complex mm, umugore nawe watunze umugabo iteka ryose atanga ibitekerezo nk'uko yakagombye kubitanga avuga ati none se wavuga uri ikivuga mm, nta kantu wokora mu buzima mm, umugabo ati none se naretse kugakora kubera ko nakabonye mm, umugabo ati ni ukuvuga ngo nuko untunze nuko wawe unohereza amafaranga iyo uyu mugabo rero avuye hano kurira indege akamusanga uwo mugore muri ico gihugu nawe ahayabona ubwo bushobozi kuko nawe yabubona hazabaho nko kwihimura hakabaho kumva ko noneho aho nageze singendera ku gitekerezo cyawe singendera si wowe umbwira kandi ngo kora si wowe umbwira ngo ntukore kandi izo iyo zinjiye mu muryango iteka ryose biba ibibazo ariko umuti w'ibibazo byose ubaho umuti w'ibibazo ubaho icya mbere nk'umupasiteri nk'umukirisitu navuga ngo iyo dutangiye umushinga tukibwira ngo nitwe tuwutangiye amaherezo uwo mushinga uzudupfana ariko iyo dutangiye umushinga nkamenya kuko hari nyiri mushinga ninjiye mu kazi ka nyiri mushinga nzashaka amaboko kuri nyiri mushinga n'ibitekerezo kuko ariwe inisiyeta wa bino bintu ariwe bitangije cyo nka pastori rero tuvuga ko umushinga w'ababiri baje guhinduka umwe watangijwe n'Imana niyo yamenye priorite zishobora kubaho
iyo rero twegamiye Imana mu kuri ayo mapriorite akaba ari yo aduha, buri muntu wese ntiyirebaho, niko Bibiri ivuga. Bibiri iravuga ngo umuntu wese ntiyizirikane ku bwe. Abafilipi ibice 3:3 ngo buri muntu wese ntakizirikane ubwe, ahubwo ngo azirikane mugenzi we. Ni ukuvuga ngo rero iyo tumenye nyiri mushinga, tumenya ko ica ntegeka ni ukutizirikana, nzirikana mugenzi waje na mugenzi waje akanzirikana, hagati aho ngaho uzirikana mu ni ukuvuga ngo akamenya ibinshimisha, akamenya ibimushimisha. Iyo exchange ibayeho, amenya ibinshimisha nkamenya ibimushimisha, twese tubikura mu kuba ijambo ry'Imana rifite autorité ku buzima bwacu, urwo rugo rugomba kubakika. Ndumva Pastor arakoze cyane, Imana imuhe umugisha. Ahubwo ahantu turangirije niho neza, nari nishimiye ko dutibutse neza. Ni ukuvuga ngo Pastor tuzamuzana muri pati 2 atubwire mu kuri ese ubundi niko umuntu agenderaho ashaka, sibyo? Kuko b'iki gihe twege tugendera ku butunzi, ugasanga uri gushaka n'umuntu mutanangana. Abakobwa b'iki gihe nta nubwo bakicemera gushaka abahungu batoya ngo ntacyo bafite, akaba yashaka umusaza ungana na se, akamubwira ati njyewe ntacyo bintwaye, nashaka b'igisaza ejo azapfa binsigemo. Muri pati 2 rero tuzagaruka Pastor tubwire, tunavuge na ririya vangamutungo abantu bashize irari imbere, atari kubikora kubera ko bashaka kugira ngo ari urukundo ruri kubitera, ahubwo ari irari kuvuga ati tugire tureke umuhahano. Ntabwo wawemera umuhahano, usora wemera reka n'ivangamutungo risesuye. Kandi ngo abahungu b'iki gihe nabo ngo ubu bakanuye amaso, bacanye ku maso ngo nta gupfa kubacika. Rero Pastor Imana imuhe umugisha mwinshi, turagushimiye cyane, twakomeje kuguheza na karibu kuri no channel yacu, kugira ngo muze mukomeze mudufashe kubaka umuryango. Abakunzi bacu Imana ibahe umugisha, nawe utaha muze mwandike muri cyane, mutwandikire muri comment, mutubwire ibitekerezo, mutubwire ibyo dushobora guhindura uko mubibona. Imana ibahe umugisha. Ciao ciao.